yesereka mbanze mbashimire cyane mwese abadukurikirana kuri iyo tubicaye yacu ni ibmtv nizere yuko mwese mukomeje kumererwa neza nizere yuko mwese mukomeze kugubwa neza niba rero utarakora sabusikarayibe uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto yanditseho sabusikarayibe ntuyikandaho ugakanda no ku nzogera byegeranye ndabizi neza bizajya bigufasha kubona amakuru yacu uri mu bambere kurungu rero inkuru ngufite cyangwa se inkuru nakubwira ishyirahamwe ry'umukino wa basikete hano mu rwanda ryamaganye umusore witwa fabrice wa tereyiv muri kigali Arena uyu musore rero ni umusore wakoze igikorwa cyatangaje abantu benshi cyane ni igikorwa cyaberaga muri stade ya kigali Arena hano mu mujyi wa kigali ni igikorwa cyatambukaga live kuri televiziyo y'igihogo hano mu rwanda ryo ry'umukino w'intoki wa basket hano mu rwanda rero eh, bamwamaganya ryatangaje yuko ridashyigikiye umusore watereyivi muri kigali Arena asaba umukunzi we ko yazamubera umugore ibi birengi rero byabaye mu ijoro ryo ku wa gatanu tariki ya mbere ugushyingo bibiri na cumi n'icyenda rakondo fabrice usanzwe akinira ikipe ya esipari basiketi karabu yari umwe mu bakinnyi b'intyoza bari batoranyijwe gukina mu mukino wa all star gamu bibiri na cumi n'icyenda uyu musore rero yatunguye umukobwa bakundana imbere y'imbaga yari yuzuye kigali arena atera ivi amusaba ko yazamubera umugore anamwambika impeta ishimangira urukundo bafitanye kuko uyu mukobwa nawe ntabwo yigeze azuyaza uyaza yahise abyemera n'amarangamutima menshi n'ubwuzu bwinshi ubonaga ari ibintu yishimiye cyane ko niba mwari kureba videwo twabashyireho natwe ni n'ividewo twabashije gufata hano ku byamamare tv ni videwo ushobora kureba muri videwo zacu twatambukije uyu mukobwa byagaragaraga yuko yishimye ariko ikindi cyagaragaraga ni uko wabonaga yuko afite ubwoba bwinshi n'igihunga kuko ibyari yari bumubayeho ni ibintu bitari bisanzwe ni ibintu yari abonyeho bwa mbere mu buzima bwe ni ibirori rero byishimiwe na benshi ari nako bamwe bafata amafoto y'iki gikorwa abandi babaha amashyi bakoma karuru ko muri stade hari huzuye ibyo rero uyu musore yari akoze abenshi babifashe nk'agashya ndetse iyi nkuru ni nayo iyavuzwe cyane mu byaranze uyu mukino wa olstar geme mu bibiri na cumi n'icyenda waberaga muri kigali alena ku ruhande rero rwa ferwaba ishyirahamwe ry'umukino w'intoki wa basket hano mu rwanda hamwe na banki ya kigali wari umuterankunga w'uyu mukino bamaganye umusore rakondo fabrice watereye ivi muri stade ba baravuga bati ''biriya ni ibikorwa byawe bwite ntabwo ugomba kubizana mu bikorwa byacu twateguye twashoyemo amafaranga ukaza twebwe niba twishyuye amafaranga ukaza nawe ugapfa gukora ibintu aho ngaho wiboneye tu kugira ngo ushimishe umukunzi wawe'' ferwaba yatangaje ko yifuriza ibyiza uyu nguyu rukundo ni umukunzi we gusa inabibutsa ko abantu nta muntu ukwiye kurogoya umukino runaka ngo awukorere mu nyungu ze bwite ni mu butumwa batambukije ku rukuta rwabo rwa twita aho bagize bati kwambika umukunzi impeta umusaba ko muz'abana ni igikorwa bwite cy'umuntu kitagomba gukorerwa mu kibuga cya basiketi y'ababigize umwuga turifuriza iyi couple aho ngaho yavugaga fabrice n'umukunzi we ibyiza ariko amahame ya ferwaba ntabwo yemera ko hari abarogoya imikino basaba abakunzi babo ko baza cyangwa ibindi bikorwa by'inyungu zabo bwite urumva yuko rero ishyirahamwe ry'umukino wa basket hano mu rwanda ntabwo rishyigikiye igikorwa uyu mukobwa yakoreye muri uyu mukobwa n'uyu muhongo bakoreye muri kigali alena baravuga yuko ibingibi biri mu nyungu zabo bwite uretse ferwaba yikomye uyu musore wa ivi mu birori byatambukaga kuri televiziyo y'igihugu na banki ya kigali itera inkunga shampiyona ya basket hano mu rwanda ivuga ko nkunga wa basket w'umwuga idashyigikiye ibisa n'ibyo fabrice yakoreye muri kigali arena abo muri beka rero nabo babinyujije ku rubuga rwa twita bagize bati muri banki ya kigali dushyigikira basikete igendera ku mategeko n'amabwiriza mpuzamahanga dufatanyije na ferwaba ntabwo twemera igikorwa cyose cy'umuntu ku giti cye kinyuranyije n'amabwiriza turashaka ko abantu baryoherwa na basikete ariko igendera ku mategeko yashyizweho abongabo rero na bo muri beka ubwo bavugaga kuri uyu musore witwa fabrice wihandagaje agatera ivi muri kigali arena asaba umukunzi we ko yazamubera umugore uyu mukobwa nawe ntiyazu yaje yahise abyemera bamwambika impeta ibi birakomeza rero namwe mu dukurikiye sinzi icyo iyi nkuru mushobora kuyivugaho niba uyu mukobwa uyu mukobwa n'uyu musore barakoze amakosa simbizi ntawe ahamenya nawe ushobora kuba ufite icyo ubitekerezaho cyangwa se icyo wabivugaho kuko iyi nkuru ni inkuru yavuzweho n'abantu benshi batandukanye hariho abashimye uyu musore ndetse hari bavuze bati uyu musore rwose agira umutima utabaho ibintu yakoreye muri stade ahantu hari, hari hari abantu bangana kuriya ni ibintu bidasanzwe hari abamushyigikiye hari abamunenze ndetse urumva yuko n'abari bateguye iki gikorwa nabo batashyigikiye ibyo uyu musore yakoreye muri kigali alena bavuga yuko ari gahunda ze bwite ata gakwiye kuzikorera uh, uh, hariya muri kigali arena hari hateguriwe ira mikino niba nawe hari igitekerezo ufite cyangwa se hari icyo ushobora kuba watubwira cyangwa se hari icyo ushobora kuba wavuga kuri iyi nkuru ushobora kurebaho ngaho hasi muri comment section ukandika igitekerezo cyawe turagitambutsa nta kibazo reka dukomeze rero tubashimire dukomeze dushimire mwese mudukurikirana kuri yutube cyane yacu ni ibyamamare tivi nizere zeru mwese mukomeje kumererwa neza ni zeru mwese mukomeje kugubwa neza icyo nagusaba rero niba utarakora sabusikarayibe kuri yutube cyane yacu uyu mwanya ni wo mwanya mwiza cyane ushobora guhita ubikora aka kanya reba aho ngaho hasi kuri buto y'umutuku yanditseho sabusikarayibe ukandeho numara gukandaho ukande no ku nzogera byegeranye kugira ngo bijye gufasha guhita ubona notification cyangwa se ube mu bambere babona ibyo tuba twashyize ku rubuga rwacu gusaba rero gukomeza no gukurikirana izindi mbuga zacu zitandukanye hariho nk'urubuga rwacu kugezaho amakuru y'imyidagaduro amakuru y'ibyamamare n'andi makuru menshi utasanga ahandi ni urubuga wa eshatu akadomo ibyamamare akadomo com ushobora no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga kuri facebook ni ibyamamare com kuri instagram naho ni ibyamamare dotikomu kuri twita ni ibyamamare news y'utubice hano yacu ni ibyamamare tv amakuru yacu ni akagaru ka bye bye cyawe cyawe